Tekereza iyo apfa nishwe n'inyama. Kandi reka mbabwire, uzi ko hano hari abazibara we. Benuza we ntabwo uzibara. Ayiwe, ko ndimo kubareba abantu bazibarara. Dore nanuza arazibara we. Yewe, icyagarara hano ndwana nayo. None mu kurwana nayo na mabuja nawe abaragarutse. Reba, ngiye kurwana n'inyama ndwane na mabuja. Icyambere mabuja ntabwo ari nemere kurya inyama. Arambaza se bite, ninde uyiguhaye? Ndangije ubwo nta kindi nakoze, nabaye nk'umuntu ugiye kwihagarika, mbisikana nawe mu nzira nawe yinjira. Ubwo ndimo kurwana n'inyama, amaso yaturumbutse, ntiyareba ibyari byo, amarira arimo arashoka. Gura n'igare, ndagenda ngura igare. Naguze amajerekani 50 n'igare. Irangije iti ngaho genda ujye kuvomera abaturage amazi. Ndagenda njya kuvomera abaturage amazi mu Busanza. Murokora acuranguzaga Kabeza ku igare n'ibijerekani 50 meze nka ari gucuruza mu isoko rya Kabeza. Ariko nabaye mu mukarani mu isoko rya Kabeza. Maze kuba umukarani, Imana irambwira iti nzakwagurira imbago. Iyi ni Ijuru TV, umuyoboro w'ibyiza. Nigeze gukorera umudiregiteri wa hano bita muri Nkuri. Mukoreye akaba yari afite umudamu twateka inyama akazibara. Akazibara kugira ngo naryaho. Umunsi umwe mba ndazitogosheje. Mu kuzitogoza zibize numva kabisa merwa aramfashe. Avuga se umuntu nzayaneka inyama sinyiryeho. Nibangirire nimuwe ba misosi. Ubu Nyagasani nawe birebe rwose, amerwa aramfata neza neza aranyica. Mabuja abanyarukiye mu nzu abavuye mu gikoni. Akigera mu nzu nanjye mba ndayijabuye. Nyimara kuyijabura mba ndayikubise mu kanwa. Mujye ndi kurwana nayo ngo nyikanje, mabuja baragarutse. Yewe we. Akigaruka ndavuga se ndayicira hasi, ndavuga se iturutse. Ako kanya nahise nkora iki, nahise nyimira. Nyimira iraza ihagarara aha ngaha. Icyagarara hano ndwana nayo. None mu kurwana nayo na mabuja nawe abaragarutse. Reba, ngiye kurwana n'inyama ndwane na mabuja. Icyambere mabuja ntabwo ari nemere kurya inyama. Arambaza se bite, ninde uyiguhaye? Ndangije ubwo nta kindi nakoze, nabaye nk'umuntu ugiye kwihagarika, mbisikana nawe mu nzira nawe yinjira. Ubwo ndimo kurwana n'inyama, amaso yaturumbutse, ntiyareba ibyari byo, amarira arimo arashoka. Ndangije sinzi ukuntu nihangetse inyuma y'inzu, ndangije mpita nkubita ku mutima, njya kubona mbona ikinyama kirasimbutse, sinjye wahera. Oya, ntabwo nari mpfuye se. Imana ntabwo yahabaye. Tekereza iyo apfa nishwe n'inyama. Kandi reka mbabwire, uzi ko hano hari abazibara we. Benuza we ntabwo uzibara. Ayiwe, ko ndimo kubareba abantu bazibarara. Dore nanuza arazibara we. Yewe. Uzi ko buriya, reka mbabwire ikintu mwari mutazi. Umukozi wo mu rugo kuzi wawe hari igihe aba yifitiye inzara yo mu magufwa, ashaka kugira ngo amenye n'uburyo akanyama karyoha, ashaka kumenya ngo amenye ko n'amata uburyo amera. Yajya ari iwawe noneho ukamubwira ngo ntakwiye kurya inyama, ntakwiye kunywa amata. Ariko ngaho uzarebe niyo umukozi utamuhemba akarya agahaga azakuvuga. Ariko nimumenye ubwenge. Ndangiza Imana ikambwira iti humura, ibyo ndabirwana bana nabyo, ndatuza ndavuga nicyo nzi cyo nuko nshaka kugira aho nzagira aho ngera. Ndangije uwo nguwo abavuyeho nzi Kigali. Undi mu boss nawe niwe ukorera nawe akajya azibara. Yego, akazibara. Noneho ubwo rero nirinze amayere kubera ko njye ni Mabujuriye w'iyo ruguru mu majyaruguru we yarabaraga ntituzikaranga akazitekera. None bosi we uwo nguwo naje gukorera i Kigali we yarazibaraga nkaziteka. None mu kuziteka ugakaranga, yego ugakaranga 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 ugakaranga, warangiza ukareba inyama ugashinga, yego ugashingaho ukagira ikaba ivuyeho, warangiza ukagafata ugakamira. Yo twari twaragowe, nukuri twari twaragowe. Hakoze kugira reba inyama ikanuye mu isafuriya ukayireba utari buyirya kandi ari wowe wayikaranze. Ariko Imana yagize neza, ariko Imana yagize neza. Ubu ngubu nkeneye inkoko ndayirya, yego nkeneye inyama z'inka ndazirya, izo nkeneye ndazirya, kandi si no kwirarira kuko Imana yavuze ngo ndabiguhaye. Dore igihe wabyifujirije ukabibura bakajya babiguha by'agahimano, barangiza bakaguha icyayi cya mukaru kitagira isukari ngo bari cyunywa. None ngiye kuzajya nguha amata ntuzayabura, none ikindi inyama ntuzazibura. Igihe wumvise uzikumbuye, washaka izitogosheje, washaka izikaranze, izirimo katungurusumu, umva icyo uzashaka nicyo uzarya. Ndashima Imana ko yabimpaye. Haleluya! Ndashima Imana ko yabimpaye. Noneho nyigira muri Kigali ubwo urumva ko naje ndumuboye. Ariko reka twivugire ubuhamya, si byose. Nari umuboyi, Imana ikambwira iti nzakugirira neza. Mu iyo minsi nza gukorera umusirikare. Abasirikare ni abana beza shaho, sukuna ari abana beza. Buriya reka nkwereke, mwese uwabaha umutima nk'uw'abasirikare, umva ingo zanyu zaba paradiso. Umusirikare ndamukorera, nkimukorera akamfata nka murumuna we, nakosa kancira hasi kunja ngumi, hamagara shida, yarangiza akanyicaza nkara akambwira atereka impamvu mba nkuhana mbagira ngo uzavemo umugabo. Urumva bashaka kugira ngo uzavemo umugabo, uve mu buginga. Umunsi umwana barambwe ati ariko Jackson uzi n'ikindi, ntabwo uzaba mu cyaro, reka Imana irambwe. Yasenyeraga kwa Gitwaza, Imana irambwe ngo uzatura i Kigali. Reba kugira ngo ushobora guhanurire, si twe tumeranye neza, si njye nari meze nk'umugore we nawe ari umugabo, kuko icyo gihe ntabwo ari yagashatse. Yagenda ngasigara ku rugo, nasigara ku rugo haza abashyitsi nkabakira nk'uko umugore yakwakira abashyitsi, nkajya kwikopesha, yarangiza akaza akazishyura. Ubwo urumva uwo muntu twe tubanye neza, abaramanurira tuzaba i Kigali. Ndashima Imana ko ntuye i Kigali. Yego se, ndashima Imana ko ntuye i Kigali. Kandi ubu ngubu abo bazibaraga niyo twahura bavuga bati si ni runaka cyangwa si we. Yego, ariko hano nta muntu waba unzi. Hari igihe njya ngera ahantu mperutse kugera i Kayonza, umuntu ati ngenda muzi, ndangije ego ko ni birebire. Naje gucuruza mu isoko rya Kabeza, ariko nabayemo umukarani mu isoko rya Kabeza. Maze kuba umukarani, Imana irambwira iti nzakwagurira imbago. Ndangije rya soko rya Kabeza nabayemo umukarani, naje kugira gute, naje kuricururizamo. Maze kuricururizamo, Imana imumugisha kubera ko nayumviye nkayikorera. Imana y'umugisha natangije 300,000. Mu gihe cy'umwaka umwe nari mfite 1.5 miliyoni kuri konti, mfite indi miliyoni njya kuranguza. Kubera nzayuwiteka. Ndangije amafaranga aranyoboka mba ndayabonye, ndangije mba ngiye kugura mu Busanza. Haleluya, haleluya. Nkigura mu Busanza, Imana irambwira iti rero icyo gihe nyine mujye muva ku bantu, niyo mpamvu nta keza kundi. Imana ikingira neza, bene data baraboneka bakansura. Reka sinakubwira, bagera iwanjye murashaka icyayi kimeze gute, icy'amata, Cyangwa icy'ubuki, icyo washakaga nicyo wanywaga. Ubunyobwa bwabaga buri aho ngaho, kuko nari mfite depo y'ubunyobwa, ibishyimbo, indagara, amamesa. Najyaga kurangurira nkamena aho ngaho, nkaranguza nanjye. None Imana ibirambwira iti: "Mwana wanjye, rero ibyo urimo ni imiteto, kandi iyo miteto sinyishaka. Ndashaka kugira ngo uve mu buginga, ukure ube umuntu muzima, pana kuguhora uri kadogo." Hari igihe Imana ikureba ikabona uri kadogo, he kabona ko nukomeza guteta utazagira n'ibyo uvuga. Ubu ndi kubivuga kubera ko hari aho yanyujije ku ikosi kugira ngo nkunde mbivuge neza. Nanjye irambwira iti: "Rero ngiye kukwigisha ku bantu batatu. Icya mbere ni umuvandimwe, icya kabiri ni inshuti, icya gatatu ni abo mukorana umurimo, bene data." Ndavuga: "Se bizaca hera ibyo bintu ko ntabyumva?" Irangije, isoko rya Kabeza ryo riri baba bararishenye, baratwimura, tujyana muri shyashya. Ngezeyo ndacuruza biranga. Aho nacuruzaga ibihumbi bigera muri 200 na ntangira gucuruza 10,000. Urumva 10,000 wabigaburiramo abana n'umugore, ibyo byavamo? Ntabwo byavamo. Noneho nyuma nkaho nakazamutse, ngambanirwa n'umuntu nahaga dovize. Ibyo nacuruzaga aravuga ngo turabona ngo acuruza kuri make, buriya afite ibyo acuvangamo. Abakiriya banjye bose aragenda arasansabiriza ati: "Buriya ibyo acuruza reka," kandi duturanye. Ndangije ndavuga: "Reka kabisa karabaye." Abakiriya nayo mfite bose baragenda. Bamaze kugenda, ndirwanirira, njya kwaka crédit muri banque. Maze kuyaka biranga, kuyishyura birananirana. Ndangize nzamuka Akanyarira, njya gusenga, mbaza Imana. Imana yarangiza ikambwira iti: "Mwana wanjye, nzakugirira neza, ndi kumwe nawe." Najya soma tarataraga: "Ndi kumwe nawe, nzakwagurira imbago nk'uko nazaguriye Yabesi." Ati: "Kandi reka nkubwire, ngiye kuguha n'indi nzu." Nkumva ko ya yindi ndimo, kubera ko bashaka kuyiteza cyamunara, nkumva ko hari utuzasaguka narangiza nkajya kugura ahandi. Imana ikambwira iti: "Humura, ndi kumwe nawe." Irangije finale birambwi, ibona ko banzengereje, bari kuntera mu rugo, bashaka kuhateza cyamunara. Noneho abaturanyi n'inshuti n'abo twasenganaga bazamura amadarapo, bavuga bati hari igihe bazamura amadarapo, amatangazo kwa murokore: "Murokore yahombye, dore uko yabaye, yewe yewe, wa wundi acuruzaga amamesa mu isoko Kabeza." Amatangazo arakwirakwira, bati: "Yewe, arasebye, tureba hajya." Ariko babivuga ngiye nkarushaho kubyibuha. Yego, njye nanukaga ku mubiri, ariko ubugingo bukabyibuha, bwarabyibuhaga, mwuzura umwuka wera. Bavuga ni mubihorere. Umunsi umwe umuntu umwe abangeza aramwe igicucu, ariko reka ne kugira mperaho kugira ngo bivuge. Imana irangije birambwira iti: "Genda ujye kugura amajerekani." Ndagenda njya kugura amajerekani, gura n'igare. Ndagenda ngura igare, naguze amajerekani 50 n'igare. Irangije iti: "Ngaho genda ujye kuvomera abaturage amazi." Ndagenda njya kuvomera abaturage amazi mu Busanza. Murokore acuranguzaga Kabeza ku igare n'ibijerekani 50, umeze nka sarumfuni. Mu gitondo narabipakiraga, abantu bati: "Dore dayimoni kabisa, turapfuye." Noneho ahantu najyaga kuvoma baravugaga bati: "Nimumwirukane, ntabwo tumukeneye." Nanjye narangiza nkavuga ngo aka kagega kose ndakaranguye, simbura amazi nshira abakiriya. Imana imama abakiriya, ndagenda ndavoma, mvomera abakiriya barimo kubaka amashansiye. Ndangiza nshaka n'umuyede wo kujya uzajya nsunikira. Uzi ko ku munsi iyo nakoraga make, ku munsi nakoraga 10,000, nkajya nakoraga 25. Abafundi babibona bati: "Umuntu uvoma turusha amafaranga gute?" Amafaranga aba amafaranga. Ndangije, nubwo nari ndi kunanuka, ariko numva ntangiye kuzura imbaraga zindi zidasanzwe. None iyo najyaga kuvoma nagendaga mpimbaza Imana, ndavuga uko biri kose uzashiraho impozamarira. Iriya ndirimbo nibwo nayihimbye: "Mana, uzanyibagiza imibabaro yose, uzayinyibagiza." Ndangije ndakomera, numva ndakomeje mu rugendo. Uzi ko ndaho ngaho nabaga muri korari, njye kubona bashyiraho delegasiyo ngo izansura. Delegasiyo ntabwo yigeze iza, baransura aricyo nari mfite ze. Oya, iyo bimeze gutyo nta n'umuntu uba ushaka kumenya amakuru yawe. Kandi nawe icyo nkusabye, nawe ujye uceceka, kuko abo ngabo badashaka kumenya amakuru yawe, urajya kubabwira ibyawe gutese. Hoya, ntimukivemo ngo muri umuhisi n'umugenzi. Icyo gihe muhaye Satani urwaho, akaba nawe yinjira kugira ngo barinde muri kuko baraza bagatanya, uciye ahangaha wabigenza gutya, wakwirwanirira, wagenda runaka si inshuti yawe, genda umubwira kugurize. Njye ntabwo narebye kuri ibyo, sinarebye aho naringeze, ahubwo naravuze ni uko bimeze kugira ngo njye kuba umwesikoro mbeshye, kubera ko Imana ivuze ngo ninjye kuvoma, ngiye kuvoma, ndemera ndavoma. Noneho muri iyo minsi ntangiye kuzamuka, bangiye gusenga mu masengesho. Ubwo urumva ko bampagaritse muri korabi, bakansubiza umudugudu. Baranyandikiye bati mwene data, kubera ko tutakibashe gukorana nawe umurimo, tugusubije umudugudu. Bansubije umudugudu, nageraga ku rusengero nanjye nakwireba. Iyo uri muri korari bakagukuramo, nta jambo uba ugifite. Umva ntibanagwa mikoro, ntibagira bati nageraga ku rusengero nakwireba nkavuga si ubundi ndi igiki, ubundi igiki we. Nakwireba nanjye nkaba nameze nk'umusega. Urumva nta muntu avuga ngo mene reka agusuhuza agucikize, araguciki. Ntabwo weho nta mbaraga zo ku mufuka ufite, wenda izo ufite nizo ku mutima, ariko ku mufuka nazo. None se ku mufuka niba nta mbaraga zihari, ndagusuhuza nkuciki, we mbwira ndaguciki. None n'isura yawe warakushutse, n'utuvutiye utwisize ntitugufata, yewe reka sinakubwira. None se ubundi ndagufata tugendane, baravuga ngo ndi kugendana nande, nubwo uri mwene data, ariko reka da babarira. Bagendana n'abafite n'abuzuye umwuka wo kumufuka, wo kwikofi. Ari imbaraga z'ikofi sha, uzi imbaraga z'ikofi aho zigeze ijambo riraboneka. Haleluya we! Muraho, muraho weho, weho imbaraga z'ikofi nziza, imbaraga z'ikofi ni nziza. Bazajya kukubwira ngo baragusengeraga, yewe we, uzi imbaraga z'ikofi ni nziza. Haleluya, haleluya. None Imana buriya ukuntu icisha ahantu, Imana ikakurindira. Ndaho ngaho nanjye mbona komeze nk'umusega, Imana iraza irambwira ati Jackson, ngiye kugutuma ahantu kandi ngiye kugukoresha iby'ubutwari. Ako kanya njya kubwiriza ahantu ku rusengero munsi yo mu rugo, mbwirijwe barafashwa. Umushumba waho baraje ati waje ukamfasha umurimo. Ntindabaza Imana, ndangije Imana irambwira iti ngaho genda nzabana nawe. Ndagenda, twasengaga kuwa kabiri, ndangije Imana iranshigikira. None muri karitsiye hano nasebeye, ndangije umva mvuga Imana, ndirimbira Imana. None nakubita izashyiraho impozamarira, bakikubita hasi bakarira, kubera ko ubuzima bwanjye bari babuzi. None igihe kigeze Imana irambwira ngo rero igihe kirageze, kandi ubwo nari ndaho ni wacu mpari, igihe kirageze aha ndahagukuye, kuko ngiye kugutabara. Kwari ukukurindira hano kugira hatazagira ibikurindimura. Ndangije ndi mu masengesho iwacu, kuko kwa gatatu ntabwo nahaburaga. Turimo gusenga, bita mama Kadogo wayoboraga icyumba rukuraza, baraje hatumva ko witeka mbwiye ninde kumva data, data njya mutetaho, ninde ndakumva data we, ndakumva ndivuga yewe, kuko nari nzahari. Uzi Imana ivuze, wumvise ijwi ry'Imana warazahaye, yawe we wita uryumva vuba, ukavuga ati ngaha Mana we, ngavuga nanjye ni ngavuga Mana. Atumva nkubwire mwana wanjye, ndabizi bakwambuye agaciro, ariko ndakakugaruriye mwana wanjye, umva ndakubyibuhishije mwana wanjye, umva ndakwambitse mwana wanjye, umva ngwaye imbaraga z'ikofi mwana wanjye, umva kandi ngwaye n'ahandi hantu. None yarangije kubera ko yavuze ngo nzakugira neza, ntangira kubyibuha, numva ibintu by'ibinyama birimo biraza. Aho nari ngeze ku biro 58, ngiye ku munzani mbona bibaye 82. Ni data warabivuze. Haleluya! Irangije irambwira iti kandi nzagutabara aho abandi bazaba bashobewe. Ndakumva data. Ndangije muri guma mu rugo, ariko nagiye kubwiriza ahantu, ndabwiriza barafashwa buzura umwuka wera, barangije bamana konseri nayo ndabwiriza ndaririmba, barangije mu gihe cyo gutaha niyo za Rwamagana hirya barambwira ngo mwene da Imana iguhe umugisha wakoze kandi twafashijwe nuko nenze ko barama ku mbaraga z'umufuka wenda nkanatega, ndangije mbona bansezereye amaramasa, ndavuga nti sinagatike kanzanye ko nakagurije, ubu biragenda bite? Ndi mu muhanda ndimo kwivovota, Imana iraza irambwira ngo rero mwana wanjye humura, ubwo ubona bariya babaha amatike cyangwa hari igihe ibihembo byabo birangirira aho ngaho. Irambwira iti njyewe nzakwihembera, nzakwihera itike, nzakwihera itike. Yego simvuze ko babiguha atari byiza, ariko ibyo nzaguha nibyo byiza. Irangire muri guma mu rugo byacitse byakomeye, mbanguze moto ya mbere itike mba ndayibonye. Yego itike mba ndayibonye, mwakomeye Imana amashyi. Nanjye ariko kubera imvugo y'Imana irambwira iti jya gushaka amafaranga, ntabwo nabishobora ibyo mu muhanda, mba nyikubise umumotari iti ngiye kukwemeza kugira ngo uzajyeyo. Irangije iti genda ujye kugura hawuju. Nicaye kuri hawuju numva ni nk'imodoka ntwaye, ndavuga nti nanjye ngomba kujya mu muhanda. Ndashima Imana ko nanjye ndi motari, ndi motari kandi motari utari w'inzara. Ntabwo ndi uw'inzara, niyo amamiliyari yawe ukantuma kuri beka nayigezayo rwose, nayigezayo kubera ko nanjye hari miliyari yanjye nzi ndimo gukorera. Haleluya, haleluya. None urumva Imana idahemba neza? Ntabwo ihemba neza. Ihemba neza ntiyambura, ihemba neza ntiyambura, ihemba neza ntiyambura.